uzabona ubuzima imbere yawe. Igihe amaso yo mu mwuka azahishurirwa uzabona ubutabazi. Aho niho nahuriye n'umukobwa wanjye Diane. Praise God. Igihe twahuriye mu buzima busanzwe hano ku isi, hari akazi akora, araza kubyivugira, ariko afite akazi keza Imana yamuhaye. So duhurira aho hantu mu kazi, ariko aza kumbwira ati pastor, twari tumaze igihe tuziranye, ariko igihe kimwe nza kumusanga nanone mu kazi, arambwira ati pastor, mfite ikibazo kiremereye. Ndambwira ni Diane, ufite ikihe kibazo? Mbona afite agahinda, n'abantu bakorana nabo bari babizi. Arambwira ati mfite murumuna wanjye wasaze, ati noneho kandi ntiyasarira muri iki gihugu cyacu cy'u Rwanda, asarira mu gihugu cy'Ubugande. Arambwira ati baramuzanye, atariko no muri quartier barimo baratwirukana. Usibi ndabivuga gute n'ahantu yasengera? Okay. Wenda araza kubivuga, ariko arambwira ati pastor, ndi mu mazi abira quartier barimo baranyirukana kubera iki? Urusaku. Ararara sakuza, ararara amena ibintu. Arambwira ati se pastor, mbigenze gute? Yesu ashimwe cyane. Nambwiye ni rero Diane, uwo mwana muzane mu rusengero. Arambwira ati birakunda. Nambwiye ni birakunda, kuko urusengero n'urw'abantu bose. Yesu ashimwe cyane. So nguteye amatsiko rero, ariko ndimo ndakubwira ngo Yesu aracyagira gute, aracyakora. Ntushyire Yesu muri kategori, ntushyire Yesu mu cyiciro. Yesu ntabwo ajya ashyirwa mu cyiciro uvuge ngo ibi yabikora, ibi ngibi ntabwo yabikora. Ntutinze isezerano ryawe, ntutinze igitangaza cyawe. Shyikira iriya mikoro yawe, hanyuma reka twakire umukozi w'Imana Diane. Amen. Yesu ashimwe. Ndagira ngo ngushimire cyane ko witabiriye ukaza, wavuye mu kazi hakiri kare kugira ngo uze uvuge kugira neza kw'Imana. Diane, tangira wibwira abantu uri muntu ki, ukora iki, hanyuma dukomeze. Imana iguhe umugisha. Karibu. Murakoze cyane. Nitwa Diane Akimana. Abandi banzureke mikoro iriho. Okay, ongera ijwi. Haleluya. Amen. Iriho? Okay. Merci. Nkuko mushumba bivuze, nitwa Diane Akimana. Nkaba ndi umusingo mada, ariko ikirushijeho nkaba ndi umukobwa wa Yesu. Imana ishimwe cyane. Amen. Ngewe uko mundeba, hari ikintu Imana yakoze, ari impamvu nicano kugira ngo nyisangize abantu. Utarufite kwizera, utarufite kwiringira ko hari icyo Imana yamukorera, nawe asubizwemo ibyiringira aka kanya. Ubusanzwe mfite ababyeyi bombi, papa na mama, ariko mu buryo bw'imibereho ntabwo tubana baba mu cyaro. Ngewe nkaba ndi mu mujyi wa Kigali. Muri ubwo buryo rero nkaba nicanga kugira ngo mbabwire ku mirimo myiza Imana yakoze. Ubuhamya nshaka kubaha nabuvuze, ariko mba numva kubuvuga rimwe bidahagije. Mba numva nabivuga kenshi, nkabivuga kenshi, kuko mba numva ari ikintu gikomeye Imana yakoze. Iyi caci baho nayijoyininze mu 2013 mu mpera z'umwaka, nko mu kwa karindwi hafi mu kwa munani. Ariko nayijemo kubw'ikibazo gikomeye nari mfite ikibazo gikomeye. Mbese nabonaga nanzira, nkabona nyine sinzi uko bizagenda. Ariko njya numva bavuga ngo mu bantu harimo umuntu. Pastor munyemere banze mvuge kano kantu. Mu bantu habamo umuntu, koko narabibonye. Ushobora kuba wicaye cyangwa ubaho uzi ngo ufite inshuti nyinshi, uzi ngo ufite abantu benshi bagukunda, ariko mu by'ukuri ugasanga nta muntu n'umwe urimo wagufasha cyangwa se ubuzima bwawe. Rero nuzajya wumva ngo mu bantu harimo umuntu,
ujye ubyemera kuko njye naje kubibona. Nari mfite inshuti nyinshi, mfite abantu benshi tuziranye, abapasitazi benshi nzi ngo nyine hari ukuntu bamfasha, ariko naje gusanga muri bose nta muntu umwe nabonye. Kandi niwumva bavuga ngo mu bantu harimo umuntu, ujye wumva wa muntu ushobora kukumva mu kibazo, ujye wumva wa muntu ushobora kukwitangira akaguhangayikira ubuzima bwawe ufite butakoroheye. Niwumva bavuga ngo mu bantu harimo umuntu, ujye wumva wa muntu ugukunda abandi batagukunze, ujye wumva wa muntu mbese ushobora no kuguha ijuru bishoboka. Kubera ko njye naje gusanga mu bapasiteri Imana yamuje n'umupasiteri. Ni ukuri ndabishimira Imana ko yamuje, namwe bashumba ndabashimira. Ariko ikirutaho ndashima Imana kuba yarandinze mu minsi yose itambutse. Naciye muri byinshi bigoranye, mpura n'intambara ziteye ubwoba. Imana sinzi ukuntu nabivuga, ariko kugeza aya magingo aya ndashimira Imana ko nyiriho kandi nyihumeka umwuka w'abazima. Ikindi ndashimira umushumba wabaho kubw'uyu mwanya byonyine, kuba nicaye aha imbere yanyu, abankurikiye n'abazankurikira. Ni ukuri uyu ni umwanya ukomeye udasanzwe umushumba aba yampaye, yanyemereye. Ni ukuri musabiye umugisha utagabanije. Rero nagize umugisha mwinshi wo guhura n'umushumba. Duhura mu gihe cyari kigoye, mfite ikibazo gikomeye. Njya numva bavuga ngo ibintu ngo byabaye akasamutwe. Ni ukuri ngewe ikintu Imana yankoreye kubwanjye mba numva ari akasamutwe. Haleluya. Ni ukuri Imana yankoreye ikintu cy'imbere akasamutwe, na n'ubu nguyu ndabitekereza nkumva pastor ni akasamutwe pe. Na n'ubu nguyu karanyashije cyane, kuko ngiye ndi umwe mu bantu warwaje umusazi. Nimvuga umusazi wumva umusazi. Najyaga mbona abasazi mu muhanda bagenda, nkabona bambara ubusa cyangwa se ukabona barambaye bavuga bamenagura ibintu by'abantu, ukabona baratoragura ibintu muri piberi, ukabona nyine byarajaguye burundu, ukabona nagarurira, ukabona nta no gukira guhari. Ariko njyewe naje kwirwariza umusazi, mbona ko byose bishoboka imbere y'Imana. Imbere y'Imana nta kinanirana pe. Ndi umuhamya w'icyo kintu cy'uko Imana iri mu kazi kandi Yesu aracyakora. Mu 2013 mu kwezi kwa gatandatu nibwo nahuye n'ikigeragezo cy'umuvandimwe wanjye. Mu by'ukuri sinari nzi ko ibyo bintu bishobora kutubaho muri famiye. Najyaga numva muri famiye zacu ngo harimo karande, harimo ibintu byinshi bishobora kudukurikirana, ariko nanjye nkabireba nkabona ni mfite ibimenyetso by'uko hari ibyo tugerageza gukora bikanga. Ariko kubera ukuntu nanjye kujya nkunda gusenga Imana, hari ibyo imbwira mu masezerano y'ibyo nzarwana nabyo, ntago harimo icyo cyo kuvuga ngo nzabona n'ikibazo gikomeye nka kiriya nabonye. Mbibonye ndavuga ati Imana, ibi bintu ntabwo ari byo wansezeranije. Wambwiye ko umuryango wacu twese tuzakizwa tugakorera Imana. Najyaga nseka kuko abavutuvi nimwe bose, hafi ya bose nta n'umwe ukijijwe urimo, y'ababyeyi banjye wapi. Ariko ndavuga ati Imana, mu byo wansezeranije iki kintu ntabwo kirimo. Ubwo rero umuvandimwe wanjye ararwara, yari yagiye Uganda, ariko hari abantu yari yajyanye nabo 2 b'abakobwa. Ariko ubwo ngiye sinari nzi ngo yagiyeyo, nagiye kumva numva nyine ngo yarwariye Uganda, numva biranshanze. Kandi Uganda nta muntu usibye anko wacu nawe tutari tuzi ngo yagiye ryari, niwe wabagayo, tutazi ngo abahehe, aba mu kahe karere. Twumva kuzamubona bizatubera ikibazo gikomeye. None baduhamagaye ngo umuntu wanyu ngo yasaze, ngo bimeze nabi. Twumva biratugoye. Noneho twifashisha umuhako wacu bayo, turamubwira ati rero hari telefone ziri kuduhamagara zikatubwira ngo umuntu wanyu ngo yarwaye, ngo ni umusazi, ngo ari kumenagura ibyapa ku muhanda, ari kumenagura imodoka z'abandi, ari kwambara ubusa, ari gutesha abantu umutwe. Twumva ni ikibazo, twumva bari no kutubeshya. Twabise abatekamutwe pe, twabise abatekamutwe. Ubwo twabonye baduhamagaye icyumweru cyose cyarinze gishira tutaremera ibyo bintu. Noneho twifashije umuhango wacu uri Uganda, tamubwiye ati rero
hari umuntu uri kuduhamagara w'umusore ngo umuntu wacu ngo ararwaye ngo ni umusazi ngo tuze tumutware. Uwo muntu ari kutubwira ngo tumwohereze amafaranga 300 ngo amutegere ngo amuzane, ubwo ibyo bintu tubyizere cyangwa abaratubwiye ngo shango twebwe rwose ngo hano ngo turahamenyereye ngo Uganda ngo yabatekamutwe benshi, ngo yabatekamutwe benshi ngo umuntu nari kubatekera imitwe. Tuba turatuje kuko natwe twumvaga nyine ari kutubeshya, noneho natwe turatuza turabyihorera. Hashize iminsi 2 nibwo kuko yakoreshaga nimero nyinshi zitandukanye, nibwo twatangiraga nyine dushidikanya. Hashize nk'iminsi 2 anongera aratubwira ati umuntu wanyu ko mundi kubabwira mukamendura umusazi mwihorere apfire ku muhanda cyangwa abararakaye. Arakaye turongera duhamagara ngo turamubwira ati si uyu muntu ko bya bintu banza ari byo, ko banza ari byo, ngo rero mureke tumugerageza. Nukuri twaramugerageje turabipanga uburyo tugiye kumugerageza, gusa Imana itubabarire kuko icyo gihe twumvaga nyine ari ibintu byo kudutekera imitwe. Ubwo rero dupanga ukuntu tugiye kumubwira, kuko urebye ahantu bari naho anko yarari hari kure cyane, byari bitandukanye cyane, kuko yaje kudusobanurira tubwira ko aho yaturutse naho yamusanze ari nko kuva inaha i Kigali ujya iriye za Cyangugu aho kure. Twumva ni ikintu kidasanzwe. Ubwo rero turamubwira ati rero reka tuguze nanko umumushyikirize n'umumushyikiriza ibyo watakaje byose mu minsi yose wari umufite tuzabigusubiza. Nukuri uwo muhungu ni marayika Imana yakoresheje kuri we, kuko urebye ahantu yarwariye n'ubyo yari ameze n'uburyo twebwe sinavuga ngo nta n'amafaranga twari dufite. Iyo ataza kuba uwo muhungu nukuri byari kuzashiduka twaraburiwe n'irengero ryiwe. Kuko nawe ndamushimira ari nukuri Imana imugisha, yakoze ikintu kidasanzwe. Ibaze ko uwo muhungu yasibye yaretse n'akazi kiwe, telefone yirabura kubera we, noneho atangira kujya akoresha kuko yari afite telefone 2, telefone ya iPhone n'indi ya matushi. Iyo matushi yaza kuba atayifite rero njye nabonye ko ari Imana yabikoze. Ni Imana yabikoze, ya telefone ya matushi kakandi gatoya. Ubwo rero nayo niyo yaratangiye kujya akoresha duhamagaraho, ubwo urumva ko nayo Imana yagizemo ikintu gikomeye cyane yakoze. Ubwo rero amumugeza aremera arihangana amumugezaho amumugejejeho. Nibwo yahise afotora video ya mbere atwereka ukuntu ameze, atwereka ukuntu ibyajaguye, atwereka ukuntu ari gusakuza, ari kumenagura ibintu, ari gukubita, ari kwambara ubusa, kubitagura inzugi azikuramo. Yakuragamo inzugi mu nzu, yafataga ujyaga kubona yuriye nko mu madirishya akuyemo ibintu, amatara nkaya gutya agahanura, amasahani akamenagura ibintu byose, kandi udashobora no kumufata kuri, udashobora no kumubwira ngo yumve, kuko ibyo yavugaga n'ibyo yumvaga byabaga waramubwiraga nk'ikintu nyine ukabona ko nyine atari kukumva. Ubwo ango yari yatekereje kuzamuvuriza Uganda. Ubwo muri uwo munsi amufata iwe nyine yumvaga ari ibintu mbese yari atarabyemera. Amaze kumubona aramwitegereza, atangira gupanga kumuvuriza Uganda. Ariko bigeze mu ijoro ibintu yabakoreye, Yesu arara ari gupanga gahunda kuntu ari bo mwambukana akamuzana iwacu mu Rwanda, kuko yari yabazengereje. Ubwo bukeye mu gitondo, ubwo umuhungu wari umufite ntabwo yasubiye, bagumanye aho ngaho. Mbese ni umuntu marayika Imana yakoresheje kuri we. N'ubyo mbitekereje manumva Mana yanjye sinzi icyo nakorera umuhungu ariko yarakoze. Ubwo rero iryo joro burakeye araduhamagaye aratubwira ati rero umuntu wanyu bimeze nabi pe, bimeze nabi, ubu ngimushakisha amafaranga munyoherereze, noneho turebe ukuntu tumuzana. Abase kumuzana byo urabona byoroshye? Shaho ntabwo byoroshye. Ubwo muhungu ahita amwemerera ko bagumana bagafatikanya kumuzana. Urumva mama na papa na amafaranga bari bafite birabacanga, sinzi itungo bari bafite baragurisha bakuramo 50.
50 niyo papa yahise anyoherereza, kuko urumva muri famiye yanjye hari ukuntu nyine bimeze, ukuntu nk'ibibazo biza cyangwa iki ugasanga baramamagaye bose bamurejeho telefone. Numva birangoye, navuga se papa mu 50 birakora iki koko kuva Uganda kugera ahangaha? We ni ikibazo gikomeye. Noneho ngira amahirwe, ngira umugisha ko yemera kugira imbaraga atakazamo kuri we, abikora nk'uwikorera. Noneho kugera baraza, bageze ku mupaka, banyuze ku mupaka wa Gatuna, ibaze kuva mu gitondo nka saa 11 kugera saa 4 z'ijoro. Numva muri ayo masaha aribwo bari bageze ku mupaka, nabwo biragorana ibi bibazo. Ubwo nshaka imodoka, kuko ukuntu yari ameze ntabwo ari kumutegera bisi zino za rusange ngo bikunde, ntabwo byari gukunda. Ahubwo Uganda ho sinzi kuno bagendaga, babwo bafite uburyo bagenda bitandukanye na bisi zo mu Rwanda, nta n'umuntu ngo bawitaye kundi. Ariko twebwe wacu ukuntu yari ameze ntabwo twari kumutegera bisi mu bandi bantu ngo bikunde, kuko yaramenaguraga agashwanyaguza, agatera abantu amashoti, akaba shishimura ibyo bambaye, mbese bimeze nabi. Kubw'Imana, kubw'amahirwe tubona bageze ku mupaka Gatuna. Ubwo ngewe handi umusaza wanjye mfite wundi niwe na Terese, nabwo ati rero mbabarira wigomwe ibyo uri gukora, jya nshaka amafaranga mushakire n'undi muntu mujyane mujye kumuzana. Ubwo baragenda, bageze ku mupaka baramuzana. Ubwo wa muhungu wamufashe mbere, bageze ku mupaka basanga irangamuntu yarayibura. Ayibuze bituma adakomeza kuza, kuko yari afite gahunda zo kumugeza mu rugo neza, kuko aramuhangayikira. Ndavuga ati Mana ushimwe. Ubwo rero asubirayo, azana na anko, azana na musaza wa nyindi muntu nyine nari nabahaye, batugeraho nijoro. Mbona ni ibintu bidasanzwe. Yesu we, ndamurira ndamwitegereza, mbona uyu muntu kumujyana Indera ntibyavamo. Mbona kumufata ngo ajye kurwarira mu rugo kwa papa, nta gipangu gihari, mbona yabacika. Ndabireba ndavuga ati rero papa, ndamwicaza ndavuga ati rero dore mba hano muri geto yanjye, ni inzu mbamo nyine, ni ntoya ariko ifite ibyumba 2 uko biri nta kibazo, ni no mu gipangu aho umuntu yahafatira umuntu bigakunda. Ubwo mwizirikaho gutyo, ndamureba mbona uyu muntu ukuntu ameze akwiye amasengesho. Mbona ikintu akeneye ni ugusengerwa, mbona ikintu akeneye ni ukwitabwaho, mbona ikintu akeneye si cyo kwita mujyana kwa muganga. Ni ukuri nahise numva nizereye mu Mana, numva nizereye mu banyamasengesho, numva nizereye mu bintu Imana ikora. Ndavuga ati uyu muntu paka ngombe muhamagara abantu bamusengera. Ubwo ataratugeraho nateguje umushumba wanjye nari mfite n'abandi tuziranye abanyamasengesho. Ndavuga ati shanda nabereka video, nagize ikibazo, nagize stress, muvandimwe wanjye ni umusazi wa burundu, mumbabare mufashe muze tumusengere. Yesu we baranyemerera, baramva duhana gahunda. Ubwo umunsi kuko yaje agera mu rugo ari nijoro, ntago babashije kuza, ariko bukeye urumva abavandimwe bandi banjye bo bari bemeje ko tugomba kumujyana mu bavuzi ba Kinyarwanda. Noneho umwe mu bo tuvinimwe yari yabonye n'umuntu tuzamujyana Kibungo, iyo ngiyo Kibungo. Noneho we yari yanizeye ko hari ukuntu ngo nibagera mu Rwanda ku mupaka bareta bamukatisha bakamujyana aho ngaho muri abo bavuzi ba Kinyarwanda. Ariko njye na mama twabirwanije pe biteye ubwa turabirwanya, bagatireka reka ntabwo baguhitira mu bavuzi tutazi. Abanze se mu rugo babanze bamusengere, niba ngombwa tumujyane cyangwa tumujyane n'Indera cyangwa se tumujyane n'ahandi, ariko abanze agere mu rugo tumusengere. Kubw'amahirwe atugeraho nyine, ubwo nanjye abone nateguje baraza kumusengera. Umunsi wa mbere ndabategereza ndababura, ku munsi wa kabiri ndabategereza ndababura, ku munsi wa gatatu bibuko. Ubwo papa baratangiye, ariko se wowe ngo abantu bawe ko bataza, abantu bawe bari hehe? Ngo ubuse ngo bafite gahunda? Gateye baraza baranyemereye, kandi ngewe nkanabahamagara ko kanyine bakumva ko nyine bari tayari. Noneho batinze kubuza biba ikibazo, bibaye ikibazo. Noneho bigira nko ku munsi wa 4, ubwo urumva turaziritse
turahanganye, nituryama, nidusinzira, warebaga ku ruhande akaba akoze nk'ikintu. Yego ko byari bikaze. Noneho ubwo dutegereje abanyamasengesho ku munsi wa 4. Noneho nko ku munsi wa 5 nibwo pastor yaje azana n'abantu nka babiri baraza baramusengera barangije baratubwira ngo rero aho hantu wari uri wa mupasiteri. Okay, azana n'abandi bantu. Yazanye n'abandi bantu. Okay. Baramusengera barangije baratubwira ngo hari ikintu Imana itubwiye. Imana iratubwiye ngo uyu muntu ngo bamutanze b'igitambo ngo cy'amafaranga niba ari 500 yatubwiye ngo rero ngo mwebwe kugira ngo n'umuntu wanyakire mugomba kumutangira igitambo cy'50,000. Ngo kandi ngo mukahita muyatanga tukareba n'abandi bakozi Imana tukagenda ku musozi akaganya tukazamuka umusozi. Ngo ubu nta gahunda yo gutaha mu rugo dufite, turahita tugenda ku musozi tujye tumusengere koko. Niko Imana ivuze ngo mubikore nonaha. Numva ubwoba, ariko icyo gihe nari nsiganye amafaranga 49. Ndavuga ati ko byagenda kose igihumbi sindi bukibure. Umutima wanjye wambwiraga ko mitanyabaha. Ubwo rero bareba papa Diane ukiraho urwaje umuntu, abantu baragusuye kandi ari abakristo, ariko barakubwira ngo kugira ngo dusengere uriya muntu nuko utanga ibitambo by'amafaranga. Turagira ngo ibyo bintu tubyumve cyane. Bibiliya iravuga ngo twaherewe ubuntu dutangire ubuntu. Komeza. Ubwo rero nari mfite amafaranga haburagaho make cyane ngo yuzure, kuko baramusengera bashwanyaguza, amasaha aracika, ibintu byose biracika. Niba baratekereje ko uyu muntu bitoroshye, ngiye byaranyobeye. Noneho bahita baratubwira amafaranga muri tayari kuyatanga. Ndavuga yego, kuko barebaga papa bakarana mama bakabona bo nta kintu bifitiye, kuko byaragaragaraga. Wakora ngewe nyine wari wabazanye, ngiye baza ngiye bamenyereye bazi kwenda ari ukuntu nabigerageza. Avuga ati amafaranga muri tayari. Ndavuga ati yego nta kibazo. Ngo okay, ubwo mubyemeye mupfukame tubasabira umugisha. Bese bambwira ati mupfukame tubasabira umugisha. Yesu we, turapfukama batwaturaho umugisha uko twemeye gutanga amafaranga. Noneho basoje turabaherekeza. Tubaherekeje umutima warambujije. Nari nabyemeye pe, ariko naraberekeje n'amafaranga yishimwe y'itike nabutekereje uko nayo nabahaye, ntago nayabahaye. Ahubwo nakomeje nekereza pastor kajya tubwira ngo ne ubona umuntu ngaje kugusengera akakwaka igitambo ngo ntuzakimwe. Pastor se bihindutse gute? Uko niko umutima nyine agenda agumbwira ati amafaranga reka nyamwime. Ariko umutima uri kumbwira, umutima nyemeza kuyimana. Ubwo ngeze aho mbasezera abarambwiye ngo none se ibintu narinzi ko nazabivuga. Umutima warambwiye ariko se abarambwiye ngo ariko se ngo none se ngo uyafite cash cyangwa uri amakuru telefone. Ntabwo nyafite kuri telefone, ariko haraburaho 1,000 urajya kugera. Kuko yaramaze kumbwira ngo ubu nyine turakomeje ku musozi ntago tugera mu rugo, kandi urabona ndi kumwe n'abantu gutyo. Arambwiye ati rero yohereza. Arambwiye ati rero haraburaho 1,000, urumva ni makirika urajya kugira iyo ugera nayakwereje. Ngo okay, ngo sawa nta kibazo. Kambe nazi ko nabivuyemo kera. Nahise ngenda mu rugo mitambwira papa na mama. Urumva papa wanjye na mama wanjye guhera uwo munsi bazanye umurwayi, ntago bongeye gusubira mu cyaro. Nahise babwira ngo murabona ibintu birakaze, mwicara ahangaha, dore nta mafaranga mufite, ntaki mwicara aha tujye tuzirika uno mukobwa wanyu, dore n'uwanyu ngewe ngo utagira ngo nabikoze kuki, nimwe nabikoreye kugira ngo mutiyahura, nimwe nabikoreye kugira ngo bitabe ibindi ngiye nemeye kumurwaza, ariko mumfashe mugumane mutekereze byo mu cyaro, mujye mumfasha kumuzirika nanjye nirukanka nshaka amafaranga, ubundi ibindi bizagenda neza. Ubwo mise mbwira mama na papa ko babeshye ngo ndaza kuyaboherereza, ariko nayo mbaha
ngo ubwo se ngo barabifata gute, ngo nawe ati barabifata gute igitambo. Ubu se reba mpitamo urugero, reba nk'umushumba wanjye aranzi ukuntu meze, afite ibibazo nigiriye, kandi bwo amaze iminsi ngahe mbimubwira, none se ubu koko ninyamuha ngo biragenda gute? Ati nayo mpita mbabwira nayo ndi bumahe, bazagaruke cyangwa ntibazagaruke. Noneho ubwo bari basize banyemereye ko iminsi baramusengera nk'icyumweru cyose cyangwa n'igihe kikarenga, ariko bagakomeza baza bagashaka n'abandi bafatikanye. Ariko guhera uwo munsi n'iminsi bari banyemereye kugaruka ntabwo bigeze bagaruka. Cyakora hashize iminsi 2 ndamuhamagara, ati se bite ko mutaza? Ngo rega ngo ikibazo ngo ni amatike, ngo duhaye amatike ngo twajya tuza. Ndibaza uyu mupasiteri ko nzi ko akunda kugenda n'amaguru, ko nzi ko abantu benshi dutuye no hafi aha ngaha bagenda n'amaguru, ubu koko ubu n'abahaye itike ntabwo baza? Ngo hoya, ngo hari ababaturuka kure ibiki, ngo rwose ngo ikibazo ngo ni amatike ngo ari kuyohereje ngo twaza. Kuva uwo munsi nahise nangira guhindura indi gahunda yo gushakisha ahandi mu bandi nazi. Umuntu wese twabaga tuziranye ntahitaga mubwira ikibazo mfite. Noneho namara kumubwira ikibazo mfite agahita ambwira ati sha, hari ahantu ngiye hari umukozi w'Imana usenyera abadayimoni, ati namukurangira, akampa nimero nkamuhamagara. Cyangwa se nkahura n'undi akambwira ati hari ahantu nzi basengera abadayimoni, harimo abantu nyine basenga ibyo bintu bikagenda bakahandangira. Ubu urumva icyumweru cya mbere byari muri urwo rugamba rwo gushaka abamusengera. Noneho nyuma yaho biranga, ndababura, nabo mbonye bakanca amatike nkayabaha, bamwe nkayabaha bakaza, abandi ntibaze, mbona ni ikibazo gikomeye. Noneho tugeze mu cyumweru cya kabiri nibwo nabonye nkomeje gutegereza abandi, mbona biranze, mpita mfata umwanzuro kuko twari turushye. Nanko wacu urumva yari yaje avuye Uganda arushya ananiwe, urumva icyumweru cyadushiriho nta muntu n'umwe uhumbye amaso, nta muntu n'umwe. Yewe nawe twanamubujije no gutaha kuko yari afite ukuntu yaramutinyagamo, afite ukuntu yaramumenyereyemo. Turamubwira ati tubabarira ubugumye ahangaha, basi tubanze tumumenyere. Ubwo nko mu cyumweru cya kabiri nibwo twabonye turushye tunaniwe, turavuga ati reka tumujyane Ndera. Ubwo bamusengera bo rwose naragerageje nkamujya mujyana aho bambwiye, aho bandangiye cyangwa bemeye kuza gutyo, yewe ndagerageza. Noneho tumujyana Ndera nko mu cyumweru cya kabiri, tumujyanye Ndera sinzi ukuntu byagenze, baramurebye nabo baramutinya. Barangije ubwo turandikirana tumusigayo, tumusizeyo baduha icyumweru cyo gutegereza kuko nibwo babashije kubona ko uko nyine uburwayi bwe buhagaze. Dusubiye mu kindi cyumweru, ubwo ni nko mu cyumweru cya gatatu, dusanga uko twamujyanye noneho yarushijeho, kuko ku munsi wa mbere afatwa kugera no muri icyo cyumweru dushaka amusengera, no mu kindi cyumweru ubwo urumva tugeze mu cyumweru cya gatatu, umukobwa ntiyaryaga ntiyanywaga, kandi yaravugaga ijoro ryose, akavuga amanywa yose, Yesu akoresha imbaraga nyinshi cyane. Noneho aragenda ashiraho, arashikwa ku bugufwa busigara ari ubugufwa ku mubiri we. Ubwo tumujyanye Ndera ari uko nguko ameze, nta kintu arashyira mu nda, ariko tumusigayo. Dusohoka ibitaro twumva agahinda katwishe, tukumva twasubiraho kumubaka ngo bamuduhe, kuko ngiye na mama bako dufite ukuntu twizera mu Mana cyane. Noneho papa wanjye n'abandi bose bandi umuryango wanjye wundi nibo bafite uburyo bize, kuko bumvaga abavuzi ari bo bantu akeneye. None ngiye na mama tugafatikanya, ati uyu muntu ubu kwa muganga bazamushobora. Dutaha dufite ubwoba, turi kuvuga ati se koko buriya bizagenda bite? Umunsi wa mbere turaryama ntitwasinzira, uwa kabiri ntitwasinzira. Ubwo Ndera baramufata bakamusigarana, ubundi twebwe tugataha, kuko basigara bakora akazi kabo. Icyumweru nicyo bagwa cyo kuba bamaze kumubona neza icyo bavura icyo ari cyo. Ubwo icyumweru gishize nibwo twasubiyeyo, dusanga noneho umuntu yarashize, ameze nabi, abasazi bose barimo, niwe wari ubarushije uburwayi cyane, kuko we yasaraga yirukanka amenagura agira gute.
noneho n'abaganga baramutinye bamuha imiti akajugunya, ibintu byose. Noneho hari ukuntu yajyaga no mu mihango akabifata akabyisiga, Yesu we, akamera ukuntu, noneho wamureba ukumva ntiwanamwegera, ukumva ntiwanamukoraho, Yesu we. Numva ari ibintu nazi ko mama we yaranamurebaga, yamurebaho kugira ngo byibuze amere ukuntu, agahita arira, agenda kakamwica. Mama yahoraga arira kuko yaramurebaga akumva agahita karamwisha, ngo ubuse koko ngo bamuzizaga iki, ngo bamushakagaho iki. None mama nareba ukuntu nawe aba ameze, bigatuma amubwira agutaha. Mama yaneraga ubwoba cyane, yatumaga no kwizera nari mfite gushira, kuko naramurega nkabona ukahita gushira. Ubuse koko bamuzizaga iki, yavuga iryo jambo, mwumva agahinda nanjye karaje. Ibyo byanatumye na mama amubwira kujya aza gake, ubundi akajya agenda, kuko yatumaga twiheba cyane. Ubwo tukigera Indera kumureba ukuntu ameze, baratubwira ko byanze, bimeze nabi. Noneho twebwe twita tumusaba ako kanya, turamusaba baramuduha. Ubuse koko babanza kutugira inama, kuko bumva umuntu bahaye utagomba kumusohora gutyo, gusa banza akakugira inama ati umuntu nubwo umutwaye uzamugarura, nubwo umutwaye bizanga, ngo hari abantu bagiye kukubeshya ngo umujyane mu bavuzi ba Kinyarwanda. Twe ntabwo twemerewe Kinyarwanda, ariko hano tuzi neza ko tubavura bagakira, kuko baranamurebaga bakabona yenda ashobora kuba ari n'ibiyobyabwenge, ari itabi, ari inzoga, kubera ubuzima yabagamo bw'igisireye ukuntu. Niba barabimubonyemo simbizi, ariko baravuze ngo ari igihe ngo bari byo biba byaramugize umusazi. Noneho batubajije basanga muri famiye iwacu nta muntu w'umusazi wigeze arangwamo, birabacanga. Ubwo niyo mpamvu bahise batekereza ngo ni ibiyobyabwenge buriya byinshi, ariko ntabwo byari byo. Ubwo rero tumusabye batwemera kumuduha, turamutahana, ariko batubwira ko byanga bikunda ngo tuzamugarura, bagira ngo bari babizi. Ubwo si tumutwaye mu rugo, ariko ubwo mu gusohoka, ubwo mu batuva indimwe hari abantu bashaka tumujyane mu kumuvuzi. Noneho tugisohoka ku gipangu baba baraje barashega ngo yangi, kuko nari nashatse taxi batiri umukura kwa muganga ikamujyana mu rugo. Baraza barayihagarika imodoka ngo hoya, barasakuza ngo hoya, ngo uyu muntu ngo ntago umujyana, ngo dere wamwiziritseho, ngo ntago tuzi ibyo umushakaho, ngo ubwo urashaka kumurira imitungo ye, ubwo urashaka kumurira ibintu bye, ngo kuki ubundi ngo umwizirikaho, undi uri kumwizirikaho wenyine kubera iki? Kandi nibazi ko impamvu ndi kumwizirikaho ari ukugira ngo mufashe mu buryo bw'abantu, kuko ngewe umurikana n'abantu basenga cyane, nemera ibintu by'Imana. Ibo atari ko babyemera, mwumva aho bari bumujyane. Sindi ukiraho ndabona hano barimo berekana amafoto ye akirwaye. Abadukurikirana mwareba, hari igihe tuvuga ibintu ukagira ngo ni ibinyoma, twakongera gusubiza ayo mafoto, turakomeza turebe uburyo yari arwaye. Ari amafoto y'Indera urayafite? Ari Indera? Yego ndayafite, ariko ni video. Ni video. Okay. Ni video. Ya. Reka turebe ari amafoto akirwaye. Yesu aracyakora, Yesu aracyakiza. Aha. Mwe dutegereje. Okay. Amen. Murabona nk'iyo foto? Ego. Nk'iyi foto turimo turayibona. Iyo foto ni igihe yari avuye mu bitaro. None urumva naringeze aho tuva mu bitaro, nyine turi kurwanira ko tumujyane wanjye n'ubundi aho yari asanzwe, abandi bashaka kumujyana mu bundi buvuzi. Birangira yuko binaniranye, mujyana mu rugo. Tugeze mu rugo barankurikira, yewe bahamagaza, umva abaturanyi bahuruza abantu ngo kuki, ngo uyu murwayi ngo ni uwacu twese. Urumva mama papa bo tuvi nimwe bose. Barasakuza ngo hoya, ngo dene ngo yamutwimye, ngo kuki ubundi amugumana, ubundi aramugumana ngo bamusengere. Ninde wababwiye ko Imana ikiza uyu yakiza ibi bisazi? Ninde wabamubwiye ko Imana izamukiza? Kuki ari kumwemera ngo tumujyane kumuvuza? Bavuze iryo jambo numva ngize ubwoba, ngira ubwoba bukomeye cyane. Ndangije
mpita nifashisha undi mupapa n'undi mama w'inshuti zanjye ati mwaje mukamfasha aba bantu ko ngewe ndi kuvuga ntibanyumve kandi nkanashaka kumurekura mukamfasha. Noneho birangira banganjije papa. Hari ifoto nuko ari muri video bundi nubwo bigaragara neza ariko ntabwo byashobotse ko tubibereka. Ubwo ndabihorera, ubwo mama twita tupanga namwe ati mama rero bapanze kumujyana hari umutanzaniya uvurira i Masaka. Ngo niho bashaka kumutwara, mana yanjye mbabarira tubiganireho bamujyane, ariko nibamara kumujyana ngiye simbakurikira ngo njye kumurwarizayo, kuko ngiye ntabwo najya kumurwariza aho hantu kuko ndabizi ko ari n'umuvuzi wa Kinyarwanda ariko bavuga ko ari umutanzaniya nasinzi ukuntu akora, ariko ngiye sinjyayo. Ubwo ureke papa agende n'abaruzine n'abandi bose bashaka kugira bari kumubwira papa ngo nta kibazo barazamuvura, ubareke bagende bamwiteho nta kibazo. Noneho ngewe na mama tuba tugumye mu rugo, papa aragenda n'abandi tuvinimwe baramujyana. Bamujyanye hashize icyumweru, papa ari wenyine, ari we umwitaho, ari we umenya ikintu cyose. Ubwo aba yari yizeye bandi ngo baramwitaho bamufashe, bajye baza kumufasha kumukarabya, kumuzirika, kumufata. Ubwo hari imiti bamuhaga kuko nta kintu na kimwe yabashaga gushyira mu kanwa. Noneho muganga yaramurebye abona nta muti yamuha wo kunywa, atangira kumuha ibyo kwisiga, arangije amuha n'umuti wo kunywa. Noneho bakajya bafata igiti bagashyira mu kanwa bagatambika, ubundi bakabona gusukayo umuti. Iminwa iragenda iracika, hose haracika, amera nabi cyane. None imiti uko bayimuha n'undi bikarushaho kuba bibi. Papa bigezeho biramunanira kuba ari wenyine. Nibwo rero nyuma hashize habura nk'iminsi nk'ibiri ngo icyumweru kirangire, nibwo umutima wakubise ngo ariko ubu ngubu papa wameze gute. Naho papa byaramurenze, ahubwo abona ari ibintu biteye ubwoba. Noneho papa ambwiye ukuntu biri kumugendekera, bimeze nabi, baruze ne batari kuza kumureba, batari kuza kumufasha kumuzirika, byamugoye. Nibwo yahise ambwira ngo ngiye nanakwiyahura nanjye mukambura. Numva bwaburanyije. Nabwo ati se ko wamujyanye nk'ubuza nkubwira ko ngiye nari nzi neza ko abari abo kuvuga gusa n'ikintu bakumarira, ubundi ko nari nabikubwiye, ubu noneho urabyemeye nze mufate. Ahubwo kugeza ubusha no kumamagara mugasanga nigendeye ntanamusize. Nibwo nese mfata imodoka ndongera ndagenda namuzana muri ghetto. Iyo foto yindi mwarebaga yicaye nkuko makamatera ukuntu, nibwo nari nyimuvana aho ngaho i Masaka baramutwaye, ndamukarabya ndamusiga, aricara mbona ameze ukuntu, agahinda karanyica. Ubwo kuva icyo gihe tutadufata umwanzuro, mpita nambwira ati papa nubona ibintu byose nakubwiraga kandi nzi neza ko ahantu hose watekereza kumujyana kumuvuza bitazakunda, nzi neza ko uyu nguyu Imana ari izamwikiriza. Ubwo rero ndambwira ati reka guma aha ngaha tujye tumuzirika, tumugire gute, tukomeze tumushakira abantu bamusengera. Ariko kubera induru nyinshi n'ibiki, abaturanyi Yesu we batangira kuduteza umudugudu, bakajya bahora baza buri munsi kumva, kuko yaravugaga ijwi rikagera epfo kure, mbese rigasakara ahantu hose. N'abantu duturanye kurana inzu dukodesha imiryango ibifatanye gutya, icyo uri kuvugira hano hirya bacyumva. Hano yarasakuzaga akakangura abana, akabuza umutekano abantu bose, yaba asohotse hanze kuko ntiyajyaga hanze wenyine. Agendaga tumufashe muri toilette, tumucunze, tumufashe, ariko wahumbyaga gato akabahutaje abantu, akabona aciye ku muntu amukuru y'imisatsi, ukabona aciye ku muntu ashatse kumwambura ubusa. Bibi ikigeragezo mu gipangu. Abantu be batangira kubirakariramo no kuduteza ubuyobozi. Noneho rimwe umuyobozi w'umudugudu yaje mu gipangu inshuro nk'eshatu aje kutwiyama. Umunsi umwe yaraje aratubwira ngo, ubwo yaraje akomanze ndasohoka, abarambwiye ngo ninde nyir'urugo. Nabwo ati ni jyewe. Ati ni wowe nyir'urugo? Ababajije umuyobozi w'isibo. Umuyobozi w'isibo ko twe tuziranye, aramubaza ngo uyu muntu uramuzi? Ati ndamuzi. None se yamaze igihe hano? Ati rwose amaze igihe hano. Ati ndamuzi cyane kuko na gahunda z'umudugudu z'isibo arazubahiriza, atanga n'imisanzu. Ngo
none se ng'induru numvishe muri iki gipangu uzi igihe zihamariyemo? Ngo ntabwo mbizi neza ibyo. Ngo niko ngo hano ngo dufite amakuru y'uko muhafite umusazi. Mpita ndamubwira ati ariko ni karibu tubivuganeho. Ariko ngo nta soni ugira, ni umubyeyi n'umumama umuyobozi w'umudugudu wacu, ariko ngo nta soni ugira. Ngo ubwo se urahama karibu ngo mu nzu y'abasazi, urabona ngiye ninjira mu nzu zirimo abasazi? Numva arankanze, ndavuga ati uyu muntu uburyo turamusobanurira ari buze kucyumva. Ngo niko ngo papa barasohotse nawe. Ngo niko muze, ngo kuki mutajya kurwariza umuntu mu bitaro byabugenewe? Ngo base mwabuze n'ubufasha, niba mwarabuze n'amafaranga yo kumuvuza, kuki mutabwiye ubuyobozi bw'umudugudu ngo tubafashe? Ndamubwira ati ariko ntabwo twabuze amafaranga yo kumuvuza, ati n'ikimenyimenyi tumuvanye kwa muganga Indera. Ngo hoya ngo simbyumva, ngo amakuru ndayafite ko mujyanye kwa muganga, wese tuguhe n'ibipapuro urebe. Ngo hoya ngo simbyumva, ngo mugomba kuvana no muntu ahangaha kuko gateje ikibazo. Ngo bahapfiriye, ngo sinabibazwa. Sibwo wabibazwa gute? Ngo hoya ngo ntabwo mvugana nawe byinshi, ngo dore hari undi muntu wapfiriye muri uyu mudugudu wanjye bibi ikibazo, ngo rero ntabwo nshaka ko namwe uyu muntu apfira hano. Namubwira ati ariko twebwe nta kibazo kindi gihari, kumuvuza twaramuvuje turacyamurwaza, sinzi rero ukuntu watubwira ngo tumuvane hano. Arambwira ati niba mutanabyumva genda umva ndabirukana muri iki gipangu, ati nta nubwo tunabashaka muri iki gipangu, ati mugomba kugenda. Numva ni ikibazo. Noneho birangiye ahamagara etarambaza, none se nyiri inzu arabizi? Ati simbizi niba abizi, nta n'ubwanya nigeze mbona wo kumuhamagara kuko numvaga atari na ngombwa. Ngo duhe nimero zo tumuhamagare. Baramuhamagara. Ngo niko ngo ikibazo kiri mu gipangu cyawe ngo arakizi. Cyese kandi ngo urabizi ko mu gipangu cyawe ari umupangayi ufite umusazi yanze kujyana kwa muganga? Sibyo birashoboka. Ngo none ngo uragira ngo nkore iki? Ngo ntabwo tumushaka mu gipangu cyawe, muhe Pirive agende. Nyirinzara aravuga ati se ko nta kibazo dufitanye, niba afite ikibazo cy'uko arwaje umuvandimwe, ubwiye impamvu iraba impamvu yo kugira ngo mwirukane koko? Ubwo ndabona muteje ikindi kibazo cya kabiri. Ngo hoya ngo twebwe nk'ubuyobozi turategetse ngo mwirukane mu gipangu cyawe, kandi niba utabishaka ati ngewe mfite ububasha n'ubushobozi bwo kwirukana abapangayi bose buri iki gipangu cyawe bakagenda. Numva ibintu birakomeye. Umuyobozi w'umudugudu yari kumwe n'abandi nyine bungirije nka 5. Nuko rero sinzi ukuntu bahise bamubwira ati byoroshye turaza kubijyamo. Baravuze ati turagiye, ejo tuzagaruke dusanga ikibazo wagikemuye. Turagiye ariko ntabwo birangiye, tumamushaka kandi hano muba kandi vuba. Nk'ejo baragaruka, baje basanga simari, papa niwe wabimbwiye, baza bwa 3. Numva ni ikibazo. Aravuga ati rero ibi bintu ntabwo byoroshye, mitashakisha inzu ahandi hantu ya twenyine, nyine ahantu hashobora kuba ari twenyine, nyine abandi bantu bahari yasakuriza. Manakiraho n'abantu bamfasha gushaka inzu, ariko ntabwo nayibonye. Muri icyo gihe rero ndi kuyibura, ndi kwibaza ahantu tujya, nibwo nahise ngira amahirwe mama aramamagaye. Mana yanjye ni ukuri nahise numva aramamagaye, ngo Diane bite meze ute? Nahise nkubwira ukuntu bimeze, ukuntu mfite umusazi bimeze nabi, yewe no ku kazi sinanaherukaga kuko nayo nsigaye nkorera kuri tere. Umamagaye nkagenda nkaza mu rugo gutyo n'ukundi nari mbayo nanjye narabaye nk'umusazi. Mana yanjye ni ukuri ndashimira umushumba ndabashimira cyane kuko kiriya gihe ngambereye ikirano ntambukaho, nahise mbona mumbereye umucyo kuko kiriya gihe wamamagaye sinzi ukuntu byari kungendekera, kuko waramamagaye urambwira ati umeze ute? Ndakubwira turambwira sarakora nukuri arakora nubwo utarasubizwa uzakuka umutima, Yesu arakora.
ngo mu bantu burya habamo umuntu. yego Hari igihe uba wizeye inshuti, wizeye abantu, ariko muri abo bantu ukaburamo n'umwe wakumva. Ni ukuri mu by'ukuri igihe nari ndimo ntabwo cyari cyo kubura ahantu narwariza umurwayi mu rusengero, ntabwo cyari cyo gihe. Ariko nibazaga ibintu biri kumbaho, ati ni gute umuntu yabura abantu bamufasha gusengera umuntu kandi nta kintu nakoze mu nzu y'Imana. Noneho sorry muba murampamagaye murambwira ati humura, humura azakire. Wahise umbwira n'ijambo rituje, n'ijwi rituje, urambwira ati humura wazakira, Imana ishoboye byose, tubona amadayimoni aba murimo yo ngaho urasengera akagenda, ati humura. Noneho urambwiye ngo turi gutegura amasengesho y'icyumweru ibyumweru 2, ati humura uwo muntu uzamuzane tuzamusengera. Urambwira ati umuntu nk'uwo nguwo ntabwo ari uwo kurwariza mu rugo, umuntu nk'uwo nguwo ntabwo ari uwo kuba mu rugo, ahubwo mene uwo aba mu rusengero. Ndi kubera mu rusengero imyuka mibi irahatinya, ibimurimo biratinya, n'ibifite gahunda zo kumuzamo bigatinya. Niko wambwiye. Ati rero humura, ihangane, turenda gutangira vuba, nzakubwira umuzane tumusengere. Ku mutima numva ndavuze ati yaba ari aka kanya, ariko ndavuga ati ntacyo. Ubwo mbabwiye papa, ndamubwira ati umuntu w'amagara ni umupasiteri, ariko ntabwo nzi ahantu akorera. Ubusanzwe nyine turaziranye, ko ntabwo nari nzi ko yamuha ubufasha. Imana ishimwe, ngo kubwiye ryari. Arambwira ati azambwira. Ngo Mana we, ngo ubuse koko ngiye aba yaratubwiye aka kanya. Ati nta kibazo, ihangane tumutegereze. Ubwo iminsi yo gutangira gusenga yegereje, mwarongeye muranyibutsa, murambwira ngo Diane uribuka ya gahunda. Ndavuga ati ngiye ibyo nabyibagirwa. Aturibuka turambwira ati kandi ngiye namaze guteguza n'abanyamasengesho dukorana, ati turamwiteguye. Yesu we, yakumwibaza umuntu mwari mwiteguye. Ngiye nese numva ari nk'ikintu Imana inkoreye, kuko twe twabuze n'ubuhungiro. Ubwo urambwira ati nateguje n'abanyamasengesho, turamwiteguye, kandi uzamuzane. Ubinsubiramo. Ambwira ati umva ntuzibagirwe kandi ubizirikane, ati twebwe turiteguye nta kibazo. Ndavuga ati nta kibazo, ndibuka, ati nzamuzana. Ubwo umunsi igeze, ubwo naje munyobora. Urya munsi rero twageze hariya, twaravuze ati Imana ishimwe kuba tubonye urusengero bemera kudufasha ngo bamusengere. Tukinjira mu rusengero, nahise numva hari ukuntu, sinzi niba narabivuze, nkigera muri Baho Church ngiye nagezemo, numva hari ukundi kuntu mpindutse. Numva ikintu kimvuyeho cy'umukara, numva ikintu cy'igikote kiremereye cyemfutse ahantu hose, numva kiguye hasi ngo ba. Kuva ako kanya nahise numva noroshye, akayaga gahushye, numva nyine meze neza, aho indiruhutse. Ndavuga ati mbega ahantu heza. Bitambwira papa, hano urahabona? Nambwira ati rwose ndahabona. Ngo ubundi se kare kose kutatubwiye ngo tumuzana ahangaha? Papa niko yese ambwira, kuko nawe byaramurenze. Ngo kare kose ubundi kuki utatubwiye ngo tumuzana? Nawe se ngiye nari mazi. Ubwo rero papa baravuze ati Imana ishimwe, ahubwo ubu ngubu tuzigumira ahangaha, kuko nawe yararambiwe kuguma mu rugo ahangana n'abayobozi, ahangana kuko twabaga mu nzu, ukabona nyine n'ikibazo n'ikigeragezo, kumva twanahahaze, tukumva nyine dushaka nko kuba ahandi hantu hatari mu rugo, batanatwumva, batanatuzi. Papa aravuga ati ahubwo tuzigumira aha hantu. Ntabwo ati subwo tugize amahirwe, ariko nibi ngibi tubishimiye Imana. Ubwo rero Baho Church mudufasha mu kumusengera, musengera icyumweru kirashira. Okay. Yesu ashimwe. Amen. Ndagira ngo ducumbikire hano, ageze muri Baho Church kuwa gatanu. Ndifuza yuko tuzakomeza, hanyuma tuzerekana video yose ikwiri, kugira ngo bazadufasha abantu bari ku bahanga bw'ibyuma. Ariko nanone ndagira ngo nkwibutse ngo Yesu aracyakora. Nimba ufite umusazi, nimba uri umusazi we ntabwo aba agitekereza, ariko nimba ufite umuntu urwaye
ndagira ngo nkubwire ngo naha online twamusengera byakora, Yesu arakiza. Hanyuma reka ducumbikire hano kubw'amasaha. Akigera muri baho yumvishije ikintu kimuvuyeho, akigera muri baho yarakiriwe. Aho ngaho kwa gatanu azahera noneho n'iki cyakurikiyeho, bamusengeye gute, byagenze gute, ese yarakize ntiyakize. Ibyo byose tuzabibwirwa kuwa gatanu. Imana yo mu ijuru ibaha umugisha. Yesu aracyakora, uko yarari niko akiri kandi niko azahora iteka ryose. Mana yacu mu izina rya Yesu dusengeye abantu barwaje, wenda hari abarwaje abasazi, hari abarwaye indwara zitandukanye, ariko Yesu ijambo ryawe rirambwira ngo kubw'imibyimba yawe Kristo twarakize. We nimba urwaye kora kuri screen yawe, nimba urebera kuri telefone, nimba urebera kuri televiziyo, ndagira ngo nkubwire ngo nta kinanira Imana. Ibi bintu bisaba kwizera. Diane tuganire namubwine izere Imana, yarabyizeye. Hanyuma nawe ndagira ngo nkubwire ngo izere. Nimba uri mu bitaro, Yesu arakiza. Nimba urwaye, Yesu arakiza. Nimba urwaye indwara y'umutima, Yesu yayikiza. Mana ndagushima ko ukijije abantu, ndagushima ko bakijije indwara z'umubiri, ndagushima ko bakijije indwara z'umutima, ndagushima ko Yesu nzi ko wowe uzaho ukora, uzaho wakora, uzi icyondo watoba kugira ngo ukize abantu bawe, kuko Yesu yakoze Mwami, yafashe amacandwe ye akora mu cyondo, ayavanga n'icyondo, akora ku maso y'umuntu yari arwaye, ako kanya arakira. Rero Yesu wowe ufite umuti wawuvanga neza, uyu muntu agakira. Abarwaye indwara z'ibibyimba mu nda, abarwaye umugongo, abarwaye imitsi, abarwaye indwara iyo ari yo yose, ndavuze ngo wa ndwara we sohoka mu izina rya Yesu. Wa mwuka w'ubusazi utera abantu gusara bagasohoka bakagenda, uwo mwuka ufite amatwi urumva, sohoka mu buzima bw'abantu. We wa muntu urwaje abantu bari Ndera, bari mu mago, bari hirya no hino, ndavuze ngo nimwakire ubuzima aka kanya. Ndagushima Yesu kukijije abantu bawe, nicyo cyakuzanye. Waje gukiza, waje kuzura, waje gutanga amahoro, waje gutanga ibyiringiro, waje gukora ibikomeye. Ndagushima ko bikoze. Izina ryawe nirishimwe kandi rishyirwe hejuru. Ni mu izina rya Yesu dusenze twizeye, amen. Imana ibaha umugisha. Tuzasubira kwa gatanu ndetse n'umushakazi w'Imana Diane. Mugire ijoro ryiza cyangwa se igitondo cyiza. Shalom. Tuzasubira. Imana yo mu ijuru ibaha umugisha, amen.